Habayeho umuntu witwaga Yobu, yari umukiranutsi wari utunganye, yubaha Imana ibindi bibi, Satani aramurakarira. Habayeho umuntu witwaga Yobu, yari umukiranutsi wari utunganye, yubaha Imana ibindi bibi, Satani aramurakarira. Yewe, mbega umunsi! Sha, umunsi ndabona umeze nabi. Uriya mugore aba yakumbuye, naramubwiye ngo dushake abashumba arananira, ariko ngo yagiye kwahira, ngo nako ni no kuragira da kureba inda kureka nka bariya. Mpamagara icyuki cyanjye ahubwo kize twigire muri honeymoon, n'ubundi byose kimwe, ubundi byose. Allo, umeze ute? Amakuru shamba? Ndagukumbuye bimwe bitabaho kabisa. Mutima, ntabwo ubizi njyewe. Sha numva ahubwo se njye numvaga muri iyi minsi yenda kumva mfite ibintu by'ibicuro, nkumbuye kugwamo, mbega ndumva nkumbuye no kuba twajya hantu nyine twasohokanye ubushize nkagutembereza, ako wasanze kuri ya hoteli iri ku mazi tukavuga. Ushatse ubona ubundi nanjye kukureba. Sure, wow, okay, nari bitebuka nyine, nicaye hahandi nyine hepfo. Hahandi? Nyine nitaruye ibimansuro biri ruguru nyine, hari imiziki iri kunsakuriza, nanze kwirirwa nyine ngumayo. Tebuka, nta kibazo rwose, uransanga hepfo, uguce kuri gate ruguru hande hari umusekirite, umanuke hepfo, hanyuma uransanga nicaye muri ka kabingaro ko hepfo nyine, ahantu hafite ikirere cyiza, ndabona hari na view nziza. Ngwino. Okay, sawa, naje. Sawa, tebuka, nta kibazo. Ariko Daforo, ndabona utambikije ku ruzi ngo uri mu nka, ariko abagore b'ibigoryi baragwira. Nta mu nka se ko mba naje kuragira inka zanjye, naje kuziragira, imirimo yo mu rugo Umva nta. Nkubwire wagishwe, ariko ubundi ujya kuva iwanyu ntabwo baguhariye. Ah, baby! Wow! Baby, umeze ute? Sha, usa neza. Icara hano tuganire. Iba wicayeho gatoya. Ntabwo wagera? Azamuka. Sha, sure. Ndakubona. Ese noneho ubu nguha amafaranga menshi aho kugira ngo ushake akandi kantu, ugahita ugura phone nzima ingana gutya? Phone ingana gutya. Chéri. Se indi niyo ihagije. Akareka, iyo umuntu akeye. Ibyo agomba kuba afite byose bigomba kuba ari smart. Aha, ndabizi. Gusa uri kubona bitambereye? Ahubwo uretse gatoya, ndeke kugutinza. Mfite hano, naje mfite nyine ibintu byo guhindura, ko numvaga ubushyuhe bunyishe, ndavuga ati reka mbe nkuyemo inkweto. N'agapira nakazanye, mpite Duhite twigendera. Mpite tugenda. Chéri, ndagukumbuye. Sure? Umva. Urankumbuye kandi wambonye uramfite. Nkumbuye ko nsohokana ku mazi. Ku mazi? Izo ni inshingano zanjye, si ubizi? Ariko mba mfite ikintu cyitesha mutwe mu rugo. Umugore ntabwo ajya amafuri, ntabwo ajya amakeya, ntajya, mbega ni uruntu ruri aho ngaho ruba rukanuye n'ibyiso rushinyitse, rutazi inshingano zo mu rugo, rwaba rwagiye kurajya. Narababwiye ngo dushake umushumba, yaranze. Umva chéri, uwo mwihorere, ajya ajya mu nka ze, ahubwo ni ibyaro izajya ibyara wabonye umukiriya. Ntabwo cyane, si ubizi se? Chéri, ahubwo ndizera neza ko cya kimasa kigurishije. Ngubu amafaranga kuri konti aradebye. Akira rero. Akira wowe, amafaranga aradebye yewe. Ubundi ntuzajya uba uri kwa Simoni, ujye uvuga kuri kumwe na depite. Okay, reka nshyiremo agapira twigendere. Agapira twigendere chou, nawe uwo mugore nakagustressa simari. Aba ari aho ngaho yasamye nk'umufuka w'ishati. Sindi byose byawe. Oh, wowe iyo ngeze kuri wowe mpita nshyiraho akadomo. Akira. Zana amafaranga. Ashaka gatoya. Nureba abandi ba kabisa. Agapira karakubereye. Sure. Aya, sha werega njye ndabizi, ndabizi. Shyiramo rwose. Nshyiremo udukweto. Nari nazikuyemo kubera ko nabonaga Hano hantu hari hashyushye. Hari hashyushye bya danger, ariko nta kibazo. Gira twigendere. Twigendere. Aba. Uri igicucu, uri uruhwerehwere. Utende igicucu mara kure, naje kuragira inka zanjye, ndi igicucu se? Urumva inka ubundi reka nkubwire, ufite umugabo ntabwo aba yaragiye, ahubwo aba yibereye. Namwe nabamenyereye, namwe nabamenyereye. Umugabo wanjye se aryoshye, aryoshye ku muhanda ukuntu ameze, maragira ngo ari kumwe n'abagore, nawe wowe Ku muhanda? wutambikira wa mugore anje wa ngo si mwagurishije inka, si mwayigurishije? Twarayigurishije. Umva, ya twa dufaranga tw'inka, umva yamuryoheje, urabyumva? Kwa Kayihura sinzi ikintu uri bubabwire, yamuryoheje. Ibyo nagiraga ngo bitagutungura bibaho. None se ugiye he? Mana yanjye, ariko dafa, garuka rwose. Mana yanjye, umugore mbimubwiriye iki? Mana yanjye, kwiruka ngenda nabishoboye, uyu mugore ntagiye kwiyahura. Ariko mana we, mana Daforo uramvuriye. Ko abantu biyahura bamera ubundi ndaje gucira inkoni ngukubita, nta muntu wiyahura badakubita. Ubu cyari gisize bariya bana koko mu buye buryo koko. Ariko mana, ngo ni uko umugabo yagurishije inka, iyo amenya nka nabiceceka. Abagabo n'abagore tugira menshi, kaba katurenze. Mana yanjye, mana yanjye, mbega kugiterura wagira ngo ni intumbi ya bigega. Yewe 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 yewe, mana yanjye, reka nze nkureho n'aka kitandiro ngufubike. Sha, nari nzi ko uri umuntu w'umugabo ukomeye, n'abazimu barakwaritse bo kwiyahura. Iwanyu nta muntu wiyahuye, ko nta muntu wiyahura ariko nta so na nyoko nibyo bazize. Mana yanjye, mana yanjye, mbega umugore, buriya bwana wari ubusigiye niko Daforo mu matwi, ariko wavuniyemo ibi. Icara Imana ikurokoye. Ubundi nta muntu wiyahuye badakubita. Iyo bakureka ukagira ibi. Chérie, wabonye rero, urabona ko aha hantu ari heza, kimeze neza ariko ako bébé se ureba. Ubu nawe nta Hano mfite umugore. Reka ngufate, reka ngufate. Oya, ba witonze. Oya, tega, tega, tega. Ubu njye aya yasha. Aka gafoto nzajya nkibuka twagiye ku mazi, mbega akantu keza. Si ureba ibintu nkoreye, reba amazi umennye. Aka nyine nagira ngo nzabone urwibutso rw'uko tuzaba turi ku mazi. Urwibutso kumena amazi se? Ntabwo ndagutunguye. Ibyo gutungura kwawe. Ahubwo se harya abantu batwara ubwato babita abapilote? Abapilote nawe uranuburiye, abapilote batwara indege. Oya se, none se abatwara ubwato bitwa ngo iki? Haba buriya si abafishamanira? Abarobyi se? Ubwo okay, reka tubite abantu abasare. Okay. Ni abasare ubwo ngubwo. Baba se bafite imisare? Wenda bashobora kuba nta misare bafite, ariko sometimes hari igihe ushobora gusanga akazi kagenda gahinduka. Ese rero umpamagara wi landlord? Mubwire azishyire ruguru neza gatoya, turaza kuza kuzipakinga mu kanya. Sawa sawa. Ndabona bagiye guhamagara. Oui, bimeze bite umuhungu? Umva mwana, zamuka hahandi ruguru kuri ka gasenta, urahurira na wa mutipe ufite ya moto ya rifani nyine, imara zanuyise, uyishyire muri stock, ndaje. Sawa. Sha baby, business iba ari business nyine, akazi kaba ari akazi nyine, ariko ni ukubyihanganira nyine tu, ntabwo ari ukukwima umwanya. Subiza ko ngukunda se. Chérie, ikintu cya mbere ni amafaranga. Umva, ndakubwiye ngo ibintu ni good fun, urabibona nawe. Reba bariya bana bameze nk'imfiri wari utaye, akana ku kandi, akana ku kandi, ubu utari ubasigiye. Murame mutimba mpfuye. Genda upfuye. Dore habaye iki se? Bikarangira. Dore habaye iki? ko ibintu byawe byari bimubayeho. Ese bigenze bite? Kiyahuye mu mazi. Umugabo wanjye twagurishije inka, ambwira ko tugiye kuyakora. Ndumiwe, nta kindi pe, nta kindi, njye ndumiwe kabisa. Bukeye ndaramutse. Reba nyoko sa, reba nyoko, reba nyoko, reba ibintu Watewe na Satani. Uyu mwana wari umusigiye nde? Ibikore by'ibikore. Niba nari nkubwiye ibintu ko nagira gukomere, ubone uko ubyihangana, nari nkubwiye ngo uyu wiyahure. Uriyahuye muri aya mazi. Nubwo bari bugira ngo ni jyewe wamwishe. Nta soni. Ntacyo usigaje kuri iyi si, nakwipfira bikagira inzira n'ukuri. Niko ngo. Urapfa uyu munsi, ejo yinjiza 10. Njye wumva Hano abagore baba b'ibigwi barapfa. Njye nuko ndi umukristo, iyo mba nari umukristo mba nagukubise mu nzu siwe kuniga bigahita birangirira hano. Ni heza. Oya, nayo. Rero hari hakurya ase buriya hari hakurya si muri Kongora, hari hakurya si muri Kongo byaje ja baby. Rero ndumva yego makurata. Ukora iki, ukora iki? Shima Imana ahubwo ukizwe. Abandi bajya mu mazi. Kumutoteza wenda ubwo hari impamvu ikomeye wenda yatumye yiyahura. Umugabo mubi mbega umugabo we. Reka nkubwire. Umutekano ko si we mubana. None se imitungo bafite n'iyo umugabo yagenda ntabwo yabo ntabwo mwabaho. Naziriya zose ndazigurisha mpita nigira iwacu, ntabwo azongera kumara mu maso ye. Agenda yishima, agenda anezererwe, abane n'iziriya ndayanze. Umva, umva, umva muko, umva. Ntacyo umbwira. Niko zubakwa, umva, umva. Mbabarira, agahakari kundi karahadurika winyongera. Oya, uretse atega amatwi. Mbabarira mu mvune hejuru ntabwo. Wagira ngo abazimu bawe simba cyane bazamara. Ya mu mvune hejuru. Umva bagifite abadayimoni, tukugiriye neza turakwaruye mu mazi. Murambangamiye, murambangamiye, nimunsi. Reba uruhinja. Mumve hejuru niko. Ubundi wakurangiza ugaceceka. Byaba byiza mundangije, byaba byiza mundangije, mumve hejuru cyangwa mufate ndarifata umwana wanyu mushyire siko mu bwego nzazamuka. Icara hamwe, icare tuguhare, icara, icara. Twagukubita Icare. ibyo binyugunyugu bikurimo bikakugaba, uzi ko twakubembekere tukagira ngo Manjyeme kumabwire. Yewe mwana, nakoroheye uraweteke ntasana. Icara umuzimu akuvemo. To uwo mudayimoni natse. Icara uwo muzimu. Ubundi umuntu wiyahuye bakamukubisa arongera. Reka, reka mutazamara abantu abo bazimu bakubamo. Ngo oya se, oya, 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 oya baby, uretse, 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 ngo witonze, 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 ngo ngagize ate? Oya, ba witonze, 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 have cira biraruka, fasha, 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 ndaje, fasha, ndaje. Oya, buretse umva mumubwire, yewe mwe mwitonze. Nase chéri, ugiye he? Chéri, ugiye he? Ngo kwiyahura, wasanga cya kigore cye cyawe kikaba cyabimenye uko twasohokanye. Iyo mana nayikura hehe? Nigishaka kiyahure si bindeba. Ndaje, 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 ndi mu nzira nza rwose.